Uri iki gisaza ngo nicyo wita chéri? Ariko ndamukunda. Ariko bashiki b'abantu babaye muto, wajya umenya ko uri mushiki wawe. Nkoraho wa gisaza we, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Turabyumvikanaho, ndaguha amafaranga. Ariko reka maze nkubwire, ni uko wica neza bano bantu, ni uko wica ubana neza wanjye. Reka mbaze nkakubita, reka maze nkakubita kano gashyano. Ariko se, Mama, wowe uturutse va mu none se nzira. murashaka iki ku mugabo? Umugabo wanjye muramushaka w'iki? Iki gisaza. Oya, murashaka iki ku mugabo? Ariko wumva, urashaka iki ku mugabo? Chéri, amakuru? Ni meza. Meze neza, ariko mba nagutegereje nkakubura. Ntabwo ari cyane. Nakuguriye telefone ngo njye nkubona aho ngushakiye. Ndabizi, ariko phone yagiye ntizime. Ndabona umeze neza, asa neza. Murakoze. Nzi icyo nababwira gusa, mujye mugenda neza. Abana b'iki gihe basigaye barwaye amasida, basigaye barwaye ibiki, biba bisaba kugira ngo umuntu yirinde. Ni Nawe ukubyitaho. uzarebe nka mushiki wanjye, ni indaya mbi, ni indaya mbi ku buryo ku rwego ruri hejuru. Noneho mama yabuze nuko anabigenza, ariko nyine ni ukuzafata undi mwanzuro. Nawe wowe kongera kugufatira kuri we, njye reka nkubwize ukuri, sinzaguhereza. Hari ikibazo ufite? Ndagifite. Ufite ikibazo kise ko amafaranga aho cyarakemutse kuri njyewe? Urumva nyine nayo nyine amafaranga yo kujya muri salon. Ariko se ubu ngubu nubwo tuba tuganira, ariko ntabwo aba ari byo nanjye buriya. Ko ntabwo ari njye uba waje kumutwara mu rugo, aba yizanye. Na aba yizanye ute? Aba yizanye, wari wambona Kari mushiki wanjye. wari wambona Urumva? iwanyu mu rugo mpakomanga se? Sinzamenye wenda aho bahurira n'abandi bantu, ariko njye sinzongeye kubafatana. Ewana, nazi iwanjye nzamwakira, ariko ntabwo uzambona iwanyu. Ujye ufuhira mushiki wawe, brother. Ute? Ujye umufuhira, ujye ugabanya nyine. Man, iyi Buriya nigga, iyi yarabananiye, nigga buriya ntabwo man. ijya ibyemera, ntabwo ijya ibyemera buriya. None ku buryo nafata akajya gukunda n'uyu nguyu, uyu se afite iki? Nta kintu agira iwe mu rugo, nta ndakubeshyera? Oya, wowe uri umukoboyi, ujya uheza man, urumva se? Ndi umukoboyi iki? Uri umukoboyi nawe, ujya uheza nk'umuntu Buriya nuko w'umujama nabigize wanjye. ibintu byoroshye, ariko reka mubwize ukuri. Uheza, ariko nawe musaza tuba turi kumwe, nta Meza meza iki? Ni gute umushiki wanjye afatwa nk'imbobo nkawe? Ah, ngaho uretse nkwereke, do uriya ninde bari kumwe? Reba kiriya gisaza. Inde? Koko. Inde? Reba nawe hariya, buri uriya ni njyewe, reba nawe neza. Mana nziza we! Okay, njyewe reka ngucomoke, nta ribi, ubwo ibindi uzabyikurikirana. Ariko uzi yuko n'amage vimbere se Reka wakikinga? nigendere, nta wasi. Njyewe reka mbanze nkwereke njye kiriya gisaza ngenda. Utumwica man, utumwica bazakubaza. Ibi ukuntu mukumva. Wa gisaza we! Ako Man, ngwino hano. man, Wait, ndakura, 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 ndakura. byoroshye, Ngwino hano. Uyu ninde? Uyu ninde? Niko buri gihe mba nkumara Byoroshye nkubwira. musaza, byoroshye. Ujya mbabarira kabaka, nta bintu byo kubyoroshya. Mbabarira mbwiza ukuri, mushiki wanjye musiga mu rugo, nkabanza yuko ari mu rugo ari gukora imirimo. Ni twebwe mama afite, urumva? None ndebera rero aza mu bisaza nk'ibi ngibi. Wagisaza, reka nkubwire rero, nawe ubwo bwanwa bumeze nk'ubw'isekurume, ndaje nkwereke ibintu mbukorera. Uri kumva neza? Byumva, ariko Papa, bigenda utongera gake. kumfataho. Twagira ukuntu tubigenza. Ibiki se ibyo bigenza? Ndayafite. Niyo mpamvu uri gushuka mushiki wanjye. Amafaranga ndayafite, musore. Vana hano amafaranga yawe. Musore. Vayo hano nawe. Mubiri, ubwiza ukuri. Utamuniga man. Reka mbanze mubwire, mbanze Twabitwara mubwire. bukeya. Ariko ubundi tukabyumvikana. Ibiki Musore. numvikana nawe? Tukabyumvikana. Ni ibiki njye numvikana nawe? Amafaranga. Ariko ubundi bayitonze gato, bayitonze gato, itonde mbanze nkwereke. Ubundi wagisaze, ufite amafaranga angana iki? Urashaka angahe? Njyewe none ndi gushaka ibyo ufite byose, cyo kumbwira ngo ni iki? Ubundi turebe ayo mafaranga. Aya ndaguha Ubu aya ni sheke, amafaranga? ndaguha sheke. Sheke, sheke, Ndaguha sheke. sheke. Ibi ni ibiki? Ndaguha sheke. Umuntu ni gute njye mvugana n'umuntu utagize ni iki? Njye ndaguha Mbabarira sheke, mbwize, ndaguha urafata sheke. imbwa z'amasaza. Ariko wagisaze, wagiye umenya abantu mukundana bariho. Uyu ni mushiki wanjye, aracyari muto. Umuntu ufite imyaka 15 wagiye gushaka abakecuru mungana nabo, munganya imyaka, n'izo mvi zawe n'ibyo byanwa wagira ngo ni iby'ihene. Ujye umenya abantu ugendaho. Ntabwo njyewe uzagenda kuri mushiki wanjye. Hari ibintu bikeya, musore, Ibiki? tubyumvikaneho. Gisaza ntaho Fata, fata nyezera. ibyawe. Hari ibintu bikeya tubyumvikaneho. Iki gisaza ni icya hariya hepfo kandi. Reka manze nkwereke. Iki ni cya gisaza None reka hano reka hepfo. noneho tukuraburize, tukwereke yuko turi imbobo zo muri karitsiye. Wowe wabona amafaranga umpaye? Hasi mwandikishije. Inde chéri? Uri iki gisaza ngo nicyo wita chéri? Ariko ndamukunda. Ariko bashiki b'abantu babaye muto, wajya umenya ko uri mushiki wawe. Nkoraho wa gisaza we, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Turabyumvikanaho, ndaguha amafaranga. Reka maze nkubwire, ni uko wica neza bano bantu, ni uko wica baneza wanjye. Reka maze nkakubita, reka maze nkakubita kano gashyano. Ariko se Mama, wowe uturutse va mu none se nzira. murashaka iki ku mugabo? Umugabo wanjye muramushaka w'iki? Iki gisaza. Oya, murashaka iki ku mugabo? Ariko umva, urashaka iki ku mugabo? Mama. Njyewe urashaka iki ku mugabo? Umugabo wanjye. Ndeka. Umugabo wanjye. Ndeka ndemvira ku mugabo. Ni indaya, vayo hano, vayo hano, vayo Reba hano. uyu mwana mutoya None se yangirije. kuba ahagararanye n'uyu nguyu hari ikintu busanzwe Iyi bakora? nda, iyi nda, iyi nda twite siye iyi. Uyu yateye uyu nguyu inda. Ndebera umwana nk'uyu nguyu mutoya. Umugabo wanjye. None ninde wabikoze? Ninde tumusanga? Njye ndumvikana iki nawe wa musaza? Ndumvikana Ariko iki se nawe? nawe bunda kuri uyu mugabo. Ntabwo murekuye. Uretse yisobanura. None yisobanura iki? Uretse yisobanura. Njye ndabifatiye. Uretse yisobanura. Ndabifatiye. Yisobanura iki se? Ubu ngubu njyewe uramakanye ibyo njye niboneye. Wimfatira umugabo. Reba uyu mwana Wimfatira w'igitambambuga umugabo. yangije. Wimfatira umugabo. Turamujyana kuri polisi none. Wimfatira umugabo. Turamujyana kuri polisi. Wimfatira umugabo. Wimfatira Nawe umugabo. byoroshye. Wimfatira umugabo. Umugabo wawe atera abana b'abandi inda, abatera inda. Inda. Eh. Wowe. Eh. Wowe inda. N'uyu niwe wayimuteye. Wowe inda. Uyu. Wowe inda. Uyu nguyu, reba. Wowe wamuteye inda. Reba uyu mwana w'uyu nguyu. W'igitambambuga w'ejo. Ndebera. Wowe Ndebera yamuteye nawe. inda. Ndebera nawe. Eh? Wowe Ukambwira. wowe wateye inda. Ntabwo nayimuteye. Tugende, tugende. Winjyanira umugabo. Mama, njye ndababwira. Winjyanira umugabo. Nakubwiye ngo iki wanuze? Nakubwiye ngo Ungutica umuntu. Oya. Ungutica ungutica umuntu. Ungutica umuntu. Ungutica umuntu. Ungutica umuntu. Njye.